iz'indyarya z'abahanuzi bita abahanuzi ataribo ngo bitwikirisha ishusho y'intama ariko mu mitima doko mu mitima ari amasega ntago ari amasega gusa aranaryana aba bantu bafite imikaka aragusekera wajya kure ugasanga ni imikaka muravugana wajya kumva impumuro n'ibintu bimuva mu kanwa ukumva ni umunuko hanyuma arabwira ngo nimwirinde b'abaharuzi bameze nk'amasega ahawa ni impagera ngiye kuharyama niba hari umuntu mubi uri very dangerous ni umuhanuzi muratangirana no kugira abantu badukurikiye bamenye ngo tugiye kubana nande muri irivuga butumwa well nitwa Sandrine uwihabiye ndamuvuga butumwa bwiza bwa Yesu amaze inyungu za gakiza k'Imana ndumukobwa ukabura umukobwa yego ubarizwa usengera hehe ubu ngubu ndi guteranira muri ADPR mu kanserege niho numva afite gahunda kwiyakiriza ariko mpoze ndi muri Zion Temple parishi ya Kinyinya hano ku Kagugu kugize ushaka kuva muri Zion ujya muri ADPR umuntu wese mbonye icyo kinahitambaza umuntu wese agira amahitamo ye bitewe n'imyumvire ye cyangwa n'imitekerereze ye cyane cyane noneho n'imyizerere yego gira ngo ibintu byumvikana muratangira mu dusengera kugira ngo murarike Imana ize kubana natwe muri irivuga butumwa uri Imana yacu nziza mu izina rya Yesu turagushimye kuguha umwanya mwiza uduhaye kuba turi hano kuyoboka Imana TV Mana ndagushimiye ku bw'iki uhabwa icyubahiro turasenze kugira ngo ubane natwe muri iki kiganiro utuyoboze ubuntu kuri kandi tukwinginge kugira ngo umuntu wese tujye kubana muri cyo nabagubwe neza mu izina rya Yesu amen yego murakomeye rero amahoro ndabona rwose ibyo bugani wambaye nk'aba ADPR ambo niko nambara cyane abantu benshi nuko nsanzwe nunakurikirana uzasanga ari ukomeza wow ingira ngo uracyari muri bya bombi ahubwo kubera ntakunda kwa ingira ngo uracyari mu 2007 bitarapfu kamera ba yari ko byaza kose ariya na wakwifuza kujyayo abantu batwirwa dukurikiranye ntabwo wifuza ko mu 2007 bitarapfu kamera ba yari abantu badukurikiranye batwanyumve neza hari umuntu ushaka kubanyumvisha ati mukobwa naho kandi udashaka kuba muri 7 ariko 7 byari ibinebwe Eliya yari ari ku musozi Karumeli ameze nabi n'abahanuzi 7 biryamye mu buvumo barimo babigaburira amadeni Obadiya ameze nabi ari kwifatisha amadeni nta gikorwa dusanga abantu bo mu buvumo bakoze uretse gukonsoma bagasiga Obadiya ameze nabi umupfakazi yishyura amadeni atazi rero nje nahitamo kubera iya ku musozi none abantu bavuga 7 ivugo ngimbo turi muri 7 bitarapfuka mera bayari bari be ya imana yari bibwiye ya kugira ngo kwambwa ibya 7 byari binebwe we oya 7 byari binebwe uziko byasezera Obadiya mu Eden jo harya Elisa ne Elisa harya niryo yishyera Obadiya niryo yishyera bajyana abana bagiye kugombora wa mupfakazi abambwira ati genda utire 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 hari ubwo yagiye mu madene kubera bya 7 ya baba abagabo 7 bari mu buvumo biguye bameze nabi bari kurya bameze nabi bari ahantu nta uri mu buvumo Eliya ari kurwanda mu buvumo yaze bari kwe kuntu yari ameze nahawe nta sengesho ari kuzamura mu buvumo ubwo yo bari barasenzera yararangiye bari bicaye hari gusa ari ubwoba buri kubica avuga ati turapfuye inkota ya Izebeli naho bimeze nabi urabyumvishije Obadiya aravuga ati nange ikintu nshoboye ni ukubahisha nta kindi nzabamenyera icyo kurya aremera arikopesha buraho kugira ngo mpinduke biriya 7 nabere ya ku musozi nkarwana cyangwa se nkahinda ku Obadiya abantu benshi nkabagatunga nuko nahagurutse nkakora uruta kuza kurya nicaye ako mana we abantu badukurikiye bihangane nibo babarirwaga muri 7 uveyo uharanira kujya ku musozi urwana bimenyekane ko hamagawe pari ibintu byo kujya gufininira mu buvumo ariko wenda ku rundi ruhande batwumve neza kuko iri jambo ryagusha abantu abantu benshi bifuza kuba muri 7 nsigaye nshaka ko dukore ngarira n'ubuvuga butumwa tugafatika nyivuga butumwa hari ikintu uvuze bemeye ndakubwiza ukuri n'Imana buriya itangaho urugero yagiraga ihumurize oya yahumurizaga Eliya Eliya atangiye kuza kuyiza imbere agatumva Mana bose bashize ninjye usiga Imana ngo ati we have yego nibyo wakoze ariko hari abandi bantu Obadiya merewe nabi barepfiriye mu buvumo nanone on the other side Imana ari kugambirira ko hirya yabo hari n'abandi bazaza donc uko ntabwo ugomba gushyiraho umubare ngo cyangwa se ngo yihamye avuye ngo niwe muhanuzi wenyine mu bumana bw'Imana mu gihe cyayitegura abantu bazakora muri buri gihe njye rero ndi umwe ku musozi ntabwo uri muri 7 reka ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ngira ngo uko dutangiye biribuze guteguza ko iki kiganiro kiribuze kuba ari ikiganiro cyiza Imana ishimwe
murakomeye rero ndamahoro mana muranseka yese yagize neza muranezere watari ka gatwenge njye numva hano hanze ngo haragatwenge ngo gaca hejuru yagahinda yese yagiye adusetsa ibitima rayeze arayikesha inkomoko y'ibyishimo byawe yesu iyo ntekereje ko yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ntakubeshye umwami yesu wenda nabivuga kubera twadukurikiye n'abantu bafite uburyo bagenda bumva ibintu bye bitandukanye hakagira uvuga ati akosubura nkuriya nese Yesu yamuvuga gusa akarya like akaryama atariye ariko dutekereza ahantu tuvuye tukara amaboko y'Imana tuvanyeyo yewe ntekereje ko hari abana tungana bafunzwe hari abo tungana abakobwa tungana bamwe bameze nabi ubuzima bumere nabi hari abandi bagiye hanze ubuzima bese abandi barangiritse mu buryo bukomeye dufite amateka dufite ahantu Imana ituvanye rero ntekereje ahantu mvuye bituma mpagaciri cyo mfite kumva kinteye umunezero hari umurindi ari naho ngiye wico kirampagije ngo nzi kimwe cyo ngo nzi yuka ankunda ubudasiba nzi yuko mbere ubungiro nkiri mwisi nkiri mwisi amen rero ibyishimo byanjye ntago biva kuri kahunga natetse cyangwa nariye ntago biva ku kintu cyari cyo cyose naba mfite cyankunda kubwira abantu tubana umunsi ku munsi habwa ngo ibyishimo by'umukristo ntibikwiriye kubarizwa hano ahubwo bikwiriye kuva hejuru niyo mpamvu umukristo mwiza ari ngo no mu byago nzaririmba ndamahoro kuko naho hazi ibyago byinshi ndamahoro akumva ngo Yesu ni umukiza unkunda ndamahoro icyo cyonye nakumva kiramuhagije ndapfuye uzi ko abakera bavuze ngo bararirimbye ijana 369 ngo kera abantu bakwiringiraga babwiraga Uwiteka tidufite amakuru abantu bakwiringiraga bari mu mahoro natwe uyu munsi tugufite sha ntago twifuza umurengezi hazi inzu zitaza haza ibyorezo byaza bitaza ntambara zahaguruka zitahaguruka tugufite cyo twifuza rero warumbaje naho ibyishimo biva nanjye nzi ko akose kugira ngo ni njyewe wihangane mbafite ibintu byinshi Paul aherutse kubivuga ngo none Paul aherutse kubivuga ngo none ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha ninde wansubiza nawe sawa rero cyegere rero uhita uryama mu gasinzi ndabundi yarabivuze ngo nzajya ryama nisiguye NST4 ahubwo ngo nzajya ryama nisiguye aho ndafashijwe uyihoreye naho ngabyishimo biva mana we koko kompanyi y'ikigabo gitangira kandi yo mfashijwe cyane ari je bibyenga nkava mu kigabo ubundi gufashwa byabyemera none se nese ko nta politiki iri hano kaba nta bintu turi gutumiza ngo byagwe mu mazi nta kontinere ziri kugwa mu mazi turi kwivugira ku bwami tukivugira ku munezero wacu aho turutse hari ikibazo se gufashwa byabyemewe uranyemerera mu kuganira kwanjye nawe tugende tuganira ku bantu ariko bo muri bibiliya aho ni sawa habaye umu mama witwa Gahana Hana ya ndamubona amaze igihe kinini yarabuze urubyaro akagishira gusenga cyangwa ba mukeba wa musomera cyane Penina mumereye nabi ariko hana gasenga no mubabaro aza gusubizwa yabona umwana nyine Samuel yamuturu witeka nkuko yari yarabigambiriye ngabamuvugaga barahora abamuvugaga barahora iyi nkuru yahana niki kwiye kwigisha umukristo uriho kuri wowe ikintu cyambere gikomeye kwiriye kumwigisha no kwihangana cyakabiri no kwizera icyo kwihangana cyabi cyambere kwizera gikomwa kwa kabiri cyangwa se kwizera gukaba kwa mbere kwihangana bikaba cya kabiri ariko byombi bigomba kugendana kwizera no kwihangana kuko iyo ataza kuza kwizera ntabwo ari gushobora kwihangana yashoboye kwihangana Penina kuko yari azi ko Imana ahora imbere ari Imana ishoboye ibintu byose ahita ahinduka nka ba bagabo batatu aravuga tumva nahitama umwana nta kintu na kimwe cyatuma ntayiringira we arayizera yizera ko iriho ko ishoboye ibintu bingahe byose ikindi kwihangana Bibiliya ivuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba nuvuga ngo ngirye Imana yasezeranije si icyo cyari kitumye mbivugaho ariko yarihanganye cyane kuko yari azi ko mu gihe cye cyo kwemerwa Imana ishobora kuzamugira ukundi kuntu rero ni ukwihangana no kwizera cyangwa se kwizera no kwihangana udukurikiye nona hitaye kuri situasiyo ya Devi urimo urasabwa ibintu bibiri nshingiye ku nkuru ya hano Samuel wa mbere ni ukuvuga ngo urasabwa kwihangana no kwizera cyangwa se ukizera ukanihangana ni ibintu bibiri yego ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ku badukurikiye yego Yosefus
Joseph we uriya uriya muhungu we ntubimbwire wowe bene wabo ararose arutoye inzozi bene wabo mugisha Yesu Kristo gaho mu rwobo bamuvanye mbo baragurisha ngo muri Egiputa nguwo arutoye inzozi wabaye umutware nguwo ku mwami nguwo umwami kaza ashaka kuryamana nawe ngo warabyanzagiye mu nzu y'imbohe nguwo aragarutse kuri utora inzozi z'umwami nguwo wabaye umutware muri Egiputa Yosefu ayo mateka ye Yosefu kuri njewe ambere cyitegerezo cyiza cyo kwihangana nk'umuntu ufite isezerano kandi nkemera ko rinshisha ahantu hose kuko niragerageza umuntu ufite isezerano nawe udukurikije cya muri comment wandike umuntu ufite isezerano riramugerageza riramucunaguza rimukatishe fone filia isezerano nabonye ari ikintu gikomeye ku muntu Yosefu numwe mu bantu shobora guhagara nkavuga ngo umva nukuri mu kintu bita kwihangana ariko ufite isezerano vraiment Yosefu ni kitegerezo kuri njye yaba role model yego kuko ibaze nawe kuzira ngo warose gusa kandi kurota ntago bivuze ngo byari bisohoye ntanu waruzi ko bizanasohora uretse imana yonyine kuko yego yego yanaragera zirotora bene wabo nasaravuga ati ya papa uratuyoboye uratuyoboye tu yego wenda se kuko ari umuntu mukuru asanga avugana n'imana cyangwa se asanga hari ukuntu abanye n'imana ashaka kubera azi ibintu by'amaseza ariko Yosefu we ntago arazi ntago arazi igihugu kirwana n'ikindi ariko azira gusa ko yarose urebye intambara Yosefu yahuye nazo zaturutse ku kuba yarose kurota byonyine kuryama gusa ukarota inzozi utahisemo ku mana turashimira imana ivuga igasohoza turashimira imana ivuga ibyo rwose yakubwiramo ihagarara ku ijambo ryayo ikarisohoza cyangwa kubwira abantu ngo ipfa kuba yarabumbuye akanwa kayo ikavuga nta jambo niri na rimwe natwe twicaye turabagwa guhamya ko ibyo bintu ari byo niba hari ukuntu abantu bajya bahanga ko senga burango ni Imana iba yaravuze jyewe nubwo warakinnye umbwira ngo Imana iravuze uyore ndabyizera nkigendera ye niko bimeze kandi koko ikazabisohoza kugira ngo ikibero cyayo gisugire nukuri nta jambo narimo Imana ivuga ngo rihe urebye ukuntu abamugambaniye bamuta mu rwobo ajyanwa muri Egiputa ajya mu nzu y'imbohe buriya biragatsindwa umuntu wakwifuriza kujya amabusa wese umuntu ariko arihangana isezerano riramucura ndamugerageza arihangana Yes we ibaze Yosefu nawe ari wa kabiri kuri farao biciye mu nzozi gusa yes umwami imana biciye mu nzozi gusa inzozi ntago tubona amaturo ya Yosefu kandi bwo tubona aho Yosefu yagiye kurepeta we yararyamye gusa ararota icyo yarose kimusohoraho bivuze ngo imana iravuga ahantu hose ko abana n'imana kose imana iritamurura rero Yosefu magambo make ambere icyitegerezo cyiza nk'umukristo ufite isezerano kwihanganira aho riri buncishe hose ariko rikazasohora ngira ngo harimo amasomo akomeye ubuntugire nyine ngo nturi kubwiriza ariko uzi ko ushobora kuwuhetsa isezerano jo mana arakubwira ngo nzaguhinza kubeshya n'icyaba akagusohora mu nzu z'abandi nyine kuko isezerano ntabwo rirasohora yesu baragusohora ufite n'abana batanu hanze nyirinzoba yarakaye ameze nabi avuga ati ngiye ibyondo byanjye nabyubatse mwebwe muri aho ngaho uvuye ejo bundi gitarama none uje kundariya mu nzu nta mafaranga are out n'abana is kandi ufite isezerano ku mugongo rivuga ngo mwana wanjye nzakuhanza gutuza nawe uzagira abantu babere nyirinzu nyine ariko bakagusohora ugira isezerano ryo kubaka urugo imyaka ikagwira ika 50 ukiri aho ngaho utegereje kugirirwa neza n'imana isezerano yesu we niba hari ikintu ntinya nubaha mu buzima bwanjye bw'ikirokore nyine ndi umukristo isezerano ndaryubaha rero impamvu abantu benshi banagwa tunabivugaho bagwa kubera ko bananiwe kwihangana ngo isezerano rimucisha ahantu hose ryo rishatse kuko ryo umva riragerageza koko rirakwihutisha mana irakubwira ngo ndakwambitse bugacya n'imyenda wari wanditse ku mugozi yose bayi kukumbye rumva ikakubwira ngo ndakugabure mwana wanjye uzarya uzagira utya yesu we ukabura nayi aha ngayo nguko isezerano ry'imana rirageragereza uzasome bibiliya urebe ahantu hose harimo abanyamasese wabajije aburahamu baza aburahamu jya mu mwuka ijyayo wumva ari aburahamu ngo bite bwite buriya imana ikubwira ngo yesu byonyine kubona isaka oya tutaranamubona reba batekeye abamarayika
nkavuga ati umwaka utanga iki gihe Sara ari harayisetsa ku bikingi by'intuza amareka amaze ataka ubundi ngo nk'umugore we urasetsa iki asetsa ati mbese hari ikintu kinaniri witeka mu gihe cyashyizweho birazamuka ku myaka ingahe bakuze ahita bumva hari ukuntu ibintu bimeze isaka aravuga ndihutishije aravutse ndihutishije ageze mu bugimbi ndihutishije imana iti aburahamu aburahamu ndashaka umwana wawe isaka haguruka ujya ku musozi umuntambi testify cry genda ujya ku musozi muri iyo yayibeshye sakajya nko kuri sinayi n'urugero buri ibintu by'imana bimeze gutya banga ikimana igutegeze n'iki bugomba gukora utinye gato ugaca ku ruhande ubwo ibindi ntago bibaza aragendagira yo amaze kugera yo pira avuga ngo nuko imana data wa twese acana igicanira arambika umwana afata inkota kibangura ijwi turashimira imana ivuga niyo twavugaga imana ivuga ibya mbere ikavuga n'ibya kabiri Aburahamu imana ngo haguruka kujya kuntambira isaka iryo jwi araryumva ariko nanone bwa kabiri iragaruka imana Aburahamu nabonye kuri umuntu ubasha kumva neza imvugo yanjye ntabwo ntuma wihekura ndi imana itanga si ha reba hakurya aho ngaho mu gihuru ndafashijwe imana kanitonde kanitonde nuba nshaka kwitonda kuyoboka abana nkitonda ni ubwa mbere mpageze ariko we mana data wa twese imana ivuga iza mbere ikavuga n'ibya kabiri inakubwira ngo haguruka ujye igitarama ariko waba uri no mu rugendo ikakubwira ati ndi kumwe nawe mana we mana ishimwe isezerano riragerageza nawe reba umutima umugabo ungana nka Aburahamu kuri iriya myaka yari afite azi neza ko wenda atazongera no kubyara undi mwana ariko agahaguruka akagenda kubera kumvira imana isezerano mw'abantu ntago ari ikintu aha bakunze iby'Iyobokamana TV ngira ngo murumva ko turimo twiga cyangwa turimo tugenda dusobanukirwa neza n'ijambo ry'imana uyu mukozi w'imana yatuzaniye utekereza kuza kuyobokamana duhamagara numbwira ati ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana ndumva ari ikimana yansize ku mutima nshaka kuganira n'abantu ntabwo nagumye nkubaza gusa ibyanjye ahubwo naguha umwanya uko wateguye nabyo ukagira icyo tugezaho noneho kugira ngo abantu b'Imana bakomeze kugenda bakurikira ibivuga butumwa murakoze cyane njya kuza kuyobokamana ni ibintu bike si ukwihamya ni ibintu bike mbasha gukora ntasenze noneho siritu nk'ibintu byo kuza kuri kuri social media aya byo ni ibindi bintu biri apa wigeze ubaza Mutesi urihangana nigeze nkurikirana ikiganiro wakoreye na Pastor Mutesi umubaza ngo mbese njye nta nubwo nari mbizi ko ari we wamuzanye bwa mbere kuri social media by'umwihariko kuyobokamana uramubaza ngo mbese usingiye ku ntambara waciyemo ntago wari nko nagiye bageze mukumbura rero yabaye nk'umwanzi arakubwira ati sha dari kukwanga no kwanga ati niwe nzabyara akakwanga rero aha ntago ari ahantu umuntu aza for entertainment aha ni ahantu umuntu yavuze ijambo rikomeye n'iryo nashaka kuvuga aravanga ikintu cyatumye akomera nuko yahaje imana yavuze yahaje ari mu gihe cya nyacyo cyo kuba hari ni byinshi nagikwekeye cyaryohera rero aha ntago ari ahantu umuntu aza nka entertainment dufite ahantu twajya tukaryoshya ubuzima no kuvuga gutya nabyo ubwabyo ni igihe uravuga ukumva rero ikintu cya mbere nasenze imana cyo ni kimwe kandi numva ko koko mamanya n'uko imana ukorera muri njye ko hano hantu ariho ngomba kuza yego rwose nawe nkuhamagara ibintu by'imana ntahantu twetuziranye ntitunyakira mu masaha atarenze 28 birikora birikoze yego uhita utegura ntabwo ari ugutegura ibi bintu upfa kuba wasenze gusa hari igihe ubundi hari igihe cy'umuntu ntabwo avunika njyambwira abantu ngo mu gihe ntabwo umuntu asenga mu gihe reka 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 usenga mbere y'igihe usengera bizaba mu gihe cyangwa se biza gusenga ntabwo dusenga ngo imana isubize nonaha ahubwo dusenga kugira ngo imana itwambike imbaraga mu bigeragezo tubashe gukomera rero imana ibaho umugisha ntabwo ari ijambo rinini mu by'ukuri ariko ni ijambo rikomeye kuko ibintu imana iri kumpa ntabwo ari ibintu navuga ngo byoroshye hari ukuntu bisa naho bikomeye noneho bikaba bishaririye bitewe n'igihe turi gucamo ni Matayo ibice 7 umurongo waho wa 13 ijambo rimazemo iminsi riravuga ngo munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi 14 ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake 15 mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama
ariko imbere ari amasega aryana imana iturengere ni ijambo rikomeye ni igihe kimwe hano ku bice birindwi muri iki gitabo cya Matayo muri ubutumwa bwiza ku murongo wa mbere hejuru ku mutwe w'amagambo arase ngo nimukagaye abandi mwiretse ngo ni igihe Yesu yafataga urabizi ko Yesu yakundaga kugendana n'abigishwa cyane hafi iminsi ye yose y'ubuzima ariko ntago bagendanaga gusa ahubwo hari na rubanda rwahururaga noneho umunsi umwe Yesu afata igihe arangije abona ukuntu abantu barimo bahurura ari abigishwa bari kumwe nawe ariko hari n'abandi bamukurikiye bitewe n'impamvu zabo Yesu arangije arababwira ngo umva munyure mu irembo rifunganye ni nk'itangazo yatanze ntabwo hano harimo negosiyasiyo ari nabyo njya mbwira abantu mbanumva bavuga ngo mu minsi ngo ku munsi Yesu azaza ngo hari ngo hazaba ngo kudiringa ngo hazaba ngo koroshya sinzo twaganira bango buranga Imana izashyiramo imiyaga Yesu arababwira ngo gahundi hari sukururikira gusa ntabwo bihagije ahubwo umuntu ushaka kurikira ni umuntu uri guca mu irembo rifunganye kuko na Yesu tubyibukiranye yavuye mu ijuru asize icyubahiro asize ubumana asize ubwiza niko umurindi yaririmbye aravuga ngo yasize ubwiza yari afite mu ijuru ngo aramanukaza mu isi yacu aje kuducungura hanyuma Yesu nawe bishingiye ko yari yaje ataje mu mikino asanga ikintu kimuzanye ari ikintu gikomeye mbibutse ko hari ahantu yarebye akabona umusaraba uzagukomeye arangije avuga ngo mukuri iki gikombe kindenga abari byo sengesha senga ariko bwira abantu bari bamukurikiye n'abigishwa ngo gahundi hari ngo kunyura mu irembo rifunganye ngo kuko inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi ngo abantu bayinyuramo ni benshi ariko inzira ijyana ku bugingo ngo ni ntoya irafunganye kandi abayinyuramo ni bake iyo ngeze hano njya mbwira abantu umunsi umwe umusilamu yigeze amfata ashaka kumbwiriza ngo mpinduke umusilamu kazi icyo gihe nari nabaga ahantu mu gatenga arangije arambwira ngo umva ukuntu usa n'ukuntu uba wambaye ubaye umusilamu kazi byakubera afata korowani nanjye afata bibiliya asomera iki cyanditswe arabati ati bibiliya zanyu tuba tuzizi arasoma arambaza ngo ari abasilamu n'abakristu ngo abenshi ni abahe njye niko nabyumvaga ndamusubiza ngo ni abakristu arangije arambwira ati abake ni heni ni abasilamu ahita ambwira ngo yego mwarayobye kubera ko nimwe muri guca mu nzira nini ngo kuko nimwe muri kwicamo muri benshi ngo none twebwe abasilamu nitwe bakeya nitwe turimo turayicamo nitwe turi mu irembo rifunganye hata last for a grace ndi kubwira umuntu udukurikiye hatabayeho umwuka w'imana ngo akwemeze kandi akwizeze ikintu ukwiriye kwizera ni ukuri ushobora kurorongota Yesu aravuga ngo nimwirinde munyure mu irembo rifunganye ngo kuko inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kamvuge kuri iyi nzira nini usanga mu irembo rifunganye ni ahantu umuntu wese yaca ari uko yihanganye agasikira ibintu runaka ashyira ku ruhande biragoye kuba naca mu muryango cyangwa mu idirishya nkacanamo nikoreye matera cyangwa nikoreye bitanda cyangwa se nikoreye intebe ku mutwe bisaba ko mbanza nkatura intebe nkayisohora ukwayo cyangwa se ikintu cyose mfite nkabanza nkagicisha ukwacyo nuko gahunda ibimeze ariko mu irembo rigari niyo waba utengasa ibiki byose uratambuka muri iri rembo rigari rinini ryagutse abantu bari gucamo ni benshi ubusambanyi buragwira ubutinganyi aho iyo mageze matera agati niba hari ikintu kigiye kurimbuza isi niba hari ikintu kigiye guhagurutsa imana ku ntebe niba hari ikintu giteye imana agahinda niba hari ikintu kigeze imana ahantu ni ikintu bita ubutinganyi njya mbibona nkareba ibintu abantu bikora nkavuga n'uwite ukwiriye kudutabara muzasome mu itangiriro murebe ukuntu Sodoma na Gomora byagenze nibwo muzabiha agaciro Yesu aravuga ngo nimunyure mu irembo rifunganye ngo kuko inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini mu nzira ijyana abantu kurimbuka umuntu yemere kuvuga imana akanaroga mu nzira ijyana abantu kurimbuka umuntu yemere gusambana akaza ku gatuti mu nzira ijyana abantu kurimbuka umuntu yemere kunywa itabi akarihisha akaza mu rusengero yari yashikarete njya mbabona mu nzira ijyana abantu kurimbuka wemere gucuranga wasomye ku kantu ariko reka mbabwire mu nzira ifunganye ntushobora gukora ikosa kuko kwica itegeko ry'urugendo egare gusubira inyuma mu rugendo no kuva mu rugendo mugire mu irembo rifunganye muri uri kunkurikira sinzi ahantu uri ariko ikiriho cyo ni ukuri kumva ururimi mvuga mbabare urugendo unyure muri iri rembo ugire ibintu usiga ugire ibintu bindi ufata ugire ibintu bindi mbese ugire ibintu reka ugire n'ibi Yesu yavuze ijambo ryiza aravuga ngo umuntu ushaka kunkurikira ntabwo ari umunyamideli si n'umuntu kuko ameze gutya ahubwo ushaka kunkurikira muri iyi nzira nta mafi yera arimo muri iyi nzira habamo ikintu bita kwiyanga Yesu yatanze ibitangaza ngo umuntu ushaka kunkurikira yiyange icyo ni icya mbere cya kabiri yikorera umusaraba cya gatatu ha awikore namara kwikorera ankurikire rero usanga umuntu nyine kwikorera umusaraba byamugoye kavuga ati nzayivuga neza ariko ntabyo umusaraba ari usanga abantu benshi biciriye iyi nzira usanze ukuri kubuze mu bantu urukundo rurabuze mu bantu sinakubwira ntabwo ndi butinde ariko ndi kuvuga ibintu byumvikana hamwe n'umwuka w'imana hanyuma arababwira ngo nimwirinde b'abaharuzi bameze nk'amasega ahaba nimpagera ngiye kuharyama niba hari umuntu mubi uri very dangerous ni umuhanuzi ashobora gushyira ubuzima bwawe ku murongo cyangwa akabutoba
bintu ni bibiri ubuzima burimo umuhanuzi authentique umuhanuzi wanyawe wemewe yakufasha bese sinzi uko nabivuga yakugeza mu kindi kirere yagukundisha imana rwose waryoherwa ariko ubuzima bwageze mu muhanuzi uraho ngaho utabenyana turutse yatuma udakurikira n'umusara utazongera no gutekereza yese ravuga ngo bene abahanuzi baza aho turi ntago baguma aho ngaho bari urekereka baza aho turi duterana nabo turirimbana nabo dusangiye nabo izi ndyarya z'abahanuzi bita abahanuzi atari bo ngo bitwikira ishusho y'intama ariko mu mitima doko mu mitima ari amasega ntago ari amasega gusa aranaryana aba bantu bafite imikaka aragusekera wajya kure ugasanga ni imikaka muravugana wajya kumva impumuro n'ibintu bimuva mu kanwa ukumva n'umunuko aba bantu sabantu n'amasega mana data batwese we ibikomere mugwije benshi nuko mwatindanye n'amasega ibikomere benshi mufite ibingi bimwirirwa muba murimo mwananiwe gusenga imana ngo ibakore ku maso ibereka abantu bazima mukure kuba muri kumwe nabo ariko ikintu bita amasega tumereye nabi amasega muri uru rugendo ameze nabi gusa ikintu numva gakindi ku mutima nuko gushishikarije kuba mu irembo rifunganye cyangwa se kunyura mu irembo rifunganye cya kabiri nuko itonda muri uru rugendo ngo kuko inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abantu bayinyuramo ni benshi hanyuma inzira ijyana ku bugingo irafunganye abayinyuramo ni bake gatatu narinje kukubwira ngo itondera abantu bakugose abantu bakuzengurutse muri abo niba harimo icumi niba ari icumi wasanga umunani bose ari amasega habeho gusenga tuyoboza imana inzira numva ariryo jambo nari mfite numvaga ari uko nguko ibintu bimeze kandi imese agira ikiriya ngira ngo ni ibintu byumvikana kandi n'irembo rifunganye nuko nareshyaga banyure mu irembo rifunganye sasa uhanura ari kuri mu irembo rifunganye ubwiriza ari kuri mu irembo rifunganye niba hari akaga gakomeye ni ukubwirizwa n'umuntu uri muri rangaye arakubwira ati kwa Yesu byose ni salama akubwira ati ubuntu turi mu gihe cy'ubuntu watura hasi ukimanukira Yesu yarabyo byose yarabirangije wakinywera byose Yesu yarabirangije uzi ko hari abantu bajya kugwa ku ruhimbi banyweye mwa ukabona arimo arahimbaza cyane kandi afitemo agakoni toka satani irondo ryivanze n'ibisambo udasenze ngo imana igukore ku maso banakwica ariko bantu batipe bari siriyasi ntatinya gusimbuka ariko afite n'utunakenyereyeho hariya avuga akajya gutera umubare ati ari amazi ye buriya reka zikajya kuri toilette buri segonda buri segata sina rya Yesu amaze gatumereye nawe ya imana none se wenda mbere yuko udusengera ngo tugane ku musozo abakristo basohoye mu gihe gikomeye gutyo bakwiye kwitwara gutyo Yesu yavuze ijambo ryiza aravuga ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzaba batura kandi aravuga ngo nta muntu n'umwe uzajya kwa data atanyuzeho rero nta kundi kuntu kongera kubimenya icyakora cyo yongeye avuga ijambo ryiza aravuga ngo ni ukuri umwuka w'imana naba kuri twe muri Matayo muri Yohana agiye kugenda hari aho yababwiye ngo ni ukuri ndagiye ariko simbasize nk'imfubyi ngo nzaboherereza umufasha uyu mufasha turi kumwe umva nk'uwa makuru uzikarise yabaga yicaye nk'aha ngaha akamenya inama ziri kubera muri perezidanse ibwami ahantu uzikarise yabaga yiryamiye ahantu akamenya ibintu biri kubera ahandi umwuka w'imana iyo turiho araduhishurira iyo amaze kuduhishurira n'izi ndyarya zituzengurutse hasha mana we umwuka w'imana ndiho ashoboye kunyereka ngo gendana na kanaka cyangwa kanaka zibukira uyu mwuka w'imana ndiho ashoboye kunyemeza ngo ambara wikwize cyangwa se bigenze gutya rero mu magambo makeya abakristo iki gihe turimo kiragoye ntabwo bisaba kuvuga cyane birasaba gusenga cyane kandi mu gihe cyo gusenga nibwo duhabwa imbaraga Yesu yagiye kujya mu ijambo nguva ntimuzatatane muzahabwa imbaraga umwuka wera namanuka n'umugende mutegerereza ahantu mu murwa abahungu nabo baragenda barikora bajyana mu cyumba cyo hejuru ati turamutegereje bagumaho umukristo muri iki gihe kigoye Pawulo yigeze akivuga ngo ni igihe cy'ubugoryi ni igihe kigoye ngo abantu bazaba bakunda ibanezeza bakunda inyigisho zimeze gutya nta kindi kintu kindi usabwa umukristo mwene data senga kuruta kuvuga cyane no muri iyi minsi ntangariza abantu hagiye guhagarara umuntu wasenze ntabwo ari umuntu wavuze cyane kuko amagambo yavuga agashira ariko umuntu wasenze hari amavuta y'imana aba ku buzima bwe n'ejo bundi imana ishimwe yego
ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane reka tugushimire rero kuba uduhaye ubwo butumwa nyine nkuko Imana yagushyize ku mutima turibwira yuko tutagiye guhita tukubura nitwongera kugukenera n'ubundi tuzakubona uko twatangiye rusenga n'ubundi rushyimbire y'Imana ubundi tugane ku musozo cyuko zari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha urashobora gutangana nimero zawe ubundi ukadusengera tukagana ku musozo w'irivuga butungu mukaze cyane Imana yamwijijeho umugisha nimero yanjye ni 0 7 4 5 1 5 8 nitwa Isandrine Wihoreye nibisanzwe Imana ibaho umugisha reka dusenge Imana ariko mbere yuko dusenga reka nongere nkangura abantu mukanguke turi mu gihe kitari cyo kuryama ntabwo ari igihe cyo gusinzira ni igihe cyo gukora turagushimiye kukuri Imana yacu uri data wa twese mwiza ubereye mwiza abantu bagutegereje ntabwo ari kuri zahora ku bantu bagutegereje ahubwo keretse abantu bava mu masezerano nta mpamvu abo nibo bazakorwa n'isoni kandi twebweho natwe turahari turagutegereje ntabwo turarambirwa turacyari maso nyemerera uwo umugisha buri muntu wese wari udukurikiye kandi nkuko wabivuze ngo ijambo ryawe ntabwo rishobora kuva mu ijuru ngo risubireho ridakoze umurimo waritumye ndasenze kugira ngo uyu mutima wa buri muntu wese wari udukurikiye ahabwe umugisha kandi wagize icyifuzo cyo guca mu irembo rifunganye wumvishe hari urwego ashaka kuvaho no ku Rwanda ashaka kujyaho turamusengeye mu izina rya Yesu kugira ngo umwambike imbaraga kugira ngo nawe abashe guhagarara ataritsinzwe n'uburiganya bwa Satani wageze kure harenzaho bari kandi ubageze kure nanone harenza aho bari kuko uhimbazwe urakoze kuko wabanye natwe ni mu izina rya Yesu amen.